okay nimu mpakazi kuri Precision TV nanje ndasaba musabye akazi hano nimu kanyima hano kuri microphone mura ikiganiro Precision Lifetime ikiganiro ya cyane iki kiganiro mwampaye namaze kumva yuko mukunda gutanga ikiganiro ku buzima bwa buri munsi ku bantu batandukanye umuchoma super handsome baby yeah ndi mu kiganiro Precision TV I'll see you mura posti urakoze cyane urakoze cyane kwitabira ubumiro bwacu Precision TV muri kumwe na Tezostek ganiro cyanyu cya Precision Lifetime ni kaze rero gihoraho buri weekend tuba tubafitiye abiganiro bitandukanye turabakunda cyane keep liking our Facebook page Precision TV YouTube channel Precision TV mwah abantu batandukanye tugenda tumenya ngo bimeze bite ubuzima bimeze bite plani zacu zimeze zite ese duhagaze dute twagarutse rero muri cya kiganiro cy'ubucuruzi abenshi ndazi yuko mukunda ubucuruzi kuko ubucuruzi ari ingirakamaro tubafitiye rero rero umutumirwa sinzi niba namwita umutumirwa kuko ni specialist asobanukiwe cyane n'ubucuruzi bamwita Bahari wewe yaha mwewe Desire tugwaye kaze rero mu kiganiro cyacu cya Precision Lifetime dushishikariza nanone abo kudukurikirana turahari kuri Facebook bari kwandika Precision Lifetime cyangwa bakandika Precision TV mushobora no kudukurikirana live abahati tugwaye kaze rero warakoze Desire kaze bwa kabiri aha ubushize rero twari twaganiriye ku bucuruzi ku banyafurika cyangwa se abanyarwanda abakongomani baba hano muri Amerika ni gute cyangwa se ni kubera iki badakora ubucuruzi nk'abandi bose cyangwa tubona abahinde abantu batandukanye bakora ubucuruzi hano wari uri musobanurira abakunzi ba Precision Lifetime ni gute bo batakora ubucuruzi ngo biteze imbere urakoze Desire ni zimwe mu nzitizi tugenda tugira nk'abanyafurika urufite ikintu cy'abahinde abahinde barakundirana bafite ikintu cyo gukundana uzarebe no muri Amerika hano amastore yose ni abahinde bayakoramo wibaza impamvu kuki amastation ya esanse ibintu byose ni abahinde ukibaza impamvu barakundirana umwe yaje areba ko yafasha mugenzi we bivuze ngo habamo ubufatanye hagati yabo kugira ngo habamo ubufatanye bacukora ubwo bucuruzi twebwe rero nk'abanyafurika tuba dufite ikintu cyo kugira urukundo ruce muri twebwe muri sosiyete kumva ko mugenzi wawe atatera imbere ikindi nakubwiye ushize dufite ikibazo cy'intinyi aho umuntu yumva ko atakora ubucuruzi akumva ko ubucuruzi ucyitinya ukumva ko ubucuruzi bwahariwe abazungu ukumva ko bwahariwe abantu kandi na cyane yuko nta bantu bakora nk'abantu muri East Africa turakora cyane okay none se uko gukora uvuze ko abantu bo muri East Africa harimo abanyarwanda muri Tanzania Burundi na Congo yewe nayo akenshi tuyibariramo ni gute cyangwa se ni izihe mbogamizi hari mbogamizi wenda ziba zituma bati twebwe wapi nta kintu twakora ubushize nagusobanuriye nkubwira yuko ababirabura bava muri West Africa wabonye ko amastore menshi aba hano muri Amerika amastore menshi ni abantu muri wese za Ghana Kameruni za African store African store n'urugero ushaka kugura rutoya twakotera nka za butike ukibaza impamvu bazigira nta mugande cyangwa se nta munyarwanda cyangwa murundi ufite store icyo kintu rero ni cya kintu na amafaranga ntabwo bisa amafaranga
akenshi n'umuco urabitera kuko abantu muri West barakora cyane ibintu byo gucreatinga ibintu bya creative barabigira cyane umva bakumva ko ibintu ari ibyabo urumva bakumva ko nabo bashobora kugira icyo bakora urumva nk'icy'umuzungu yakora okay so twebwe rero ubusanga dufukasinga kumva ko cyangwa se biterwa nuko batazi kwiga imishinga se akabavuga ati nkoze restore gahomba nicyo cyakintu wavugaga cyo kwitinya se nyine cyo mu kwitinya harimo component nyinshi harimo kumva ko yahomba kumva ko urumva munakumva ko aramutse ashoye urumva bitari atari ibintu bye urumva bifite banyirabyo ubushize guhari urugero nagiye za Dallas mu kazi ngiye mu kazi biba ngombwa ko mpumura burushete kuko tuzajya twumva ihumura noneho nziko ari burushete nsanga ni ibintu bita mu za barbecue ibintu hano bakunda kotsa inyama ariko bakazotsa mu buryo butandukanye natwe kimeze nk'ikibaburo kandi twe twumva ko ari burushete n'abanyafurika nasanze bazirya izo nyama bakumva ko ari bakazifata burushete bakayita burushete kandi mu by'ukuri idafite wa mwimerere wacu kandi twebwe wese urimo kudukurikira utse ko ari Precision Lifetime ni ikiganiro cyanyu rwose aho ushobora kungukira ibitekerezo kungukira ubwenge yewe ukigisha n'abantu wowe ibyuzi ibyo wagezeho ubwo ni ukuvuga ngo inama zirimo zitangwa na Bahari ntabwo ari iz'umujene cyangwa urubyiruko gusa hari ubwo bireba urubyiruko gusa se cyangwa abakuze oya muri kino kiganiro dukunda gukora cy'ubucuruzi no gushishikariza uwo ari we wese kuko iyo uteye imbere yaba umuto yaba umukuru twese duteye imbere by'umwihariko nk'abanyarwanda batuye muri Amerika hakabayeho nk'uko habaho amaligue y'amashyirahamwe kuko kuvuga ngo hari camp society ihuza abanyanigeria muri Amerika bacuruza ibi bimporta cyangwa exporta nje kureba ko iyo niyo ugenda kuri Amazon ni urubuga rwa internet aho ushobora rukomeye cyane muri Amerika urwo rubuga rwa mbere rukomeye cyane ushyiramo wenda ushaka nko kugura ibitenge hano ibitenge by'iwacu iyo ugiye nko kugura igitenge kuri Amazon urakibona ariko bahita bakubwira ngo ni from Ghana cyangwa mu Nigeria ntacyo ndabona cyo kuva mu Rwanda cyangwa muri utazi urugero rwiza muri Congo n'ahantu dufite products nyinshi zishobora kuba zava muri Afurika iwacu by'umwihariko nko mu Rwanda tuvuga u Rwanda kuko ni iwacu zikaba zaza hano kandi zigatanga umusaruro dufite ibintu byinshi by'umuco byacu twakora kandi byaza ariko ntabwo dufite nk'ikintu kiduhuriza hamwe nka business group y'abanyarwanda ubona ko ibihari ni ibiduhuza mu buryo bw'imigwe bwo gusabana bisanzwe ariko mu buryo bw'ishoramari haracyarimo inzitizi nka diaspora nabyo wenda abo bireba bazagiramo uruhare rukomeye cyane noneho no mu buryo bwo gukangurira abanyarwanda gukora kuko iyo babonye menshi n'igihugu gitera imbere gitera imbere so nabikubwiye ubushize nkubwira yuko urabona nk'ubu twumva ko business zahariwe bene igihugu kandi polisi zo muri Amerika hano amategeko muri Amerika aroroshye ntarabona mu bindi bihugu aho bashobora kuguha inguzanyo bashobora kuguha amafaranga yewe nta n'inyungu amafaranga yo gukora bivuze ko nkabyo nk'ibyabashe byo muri Afurika utanga ubutaka kugira ngo ubone kredi muri za banki ubwo aho ngaho byumvikana yuko harimo koroshya ubucuruzi iyo hatarimo ikintu cy'ingwate nta ngwate ingwate ni wowe hano niho byiza bihari n'izi sitowa ni ubucuruzi bwose ubona ntabwo ari amafaranga yabo ni ukuvuga ngo agira igitekerezo banki ikamuha amafaranga ikanamuha n'amafaranga nta n'ingwate ingwate ni wowe ni credibility zikora ingiye gukora ubucuruzi ni credibility wowe ukora kwereka icyizere banki
Okay. Eh niba urabona ko hano bajya bashishikariza abantu gufata za credit card ugakora bakagwa amafaranga nta nyungu iriho ukabasha kuyishyura uko ugena building credit card yawe credit score yawe niko ugena wereka icyizere bank abanyarwanda badukurikiye cyangwa se abakunze bacu bakurikiye Precision Lifetime tubibutsa ko ari mu kiganiro cyanjye ya Precision Lifetime turi kumwe na Bahari ikiganiro cy'ubucuruzi aho ushobora kumwungukira byinshi wari uvuze ikintu kijyanye na credibility cyangwa se kwiyubakira icyizere hano tubibutse yuko haba ari hanze mu Rwanda muri Congo cyangwa se n'abadukurikiranye bari Burayi n'andi hatandukanye ikintu cya credit ni ikintu wagenderaho cyane niyo waba ugiye kugura telefone nyabuna mujye mwibuka kwishyura neza niyo yaba ari amadolari atatu ukayishyura kuri ya tariki bizatuma ushobora no gukora bwa bucuruzi utakekaga byaravuye ku kadeni gatoya kuri cya cyizere wiyubakiye ku giti cyawe ibyo bintu rwose urabivuze unyibutsa umuntu umwe wagiye kugura telefone telefone yari yasohotse ari telefone nshyashya iPhone 6 Plus aravuga ngo yayikunze ariko mu by'ukuri adafite kuba wenda yahita yishyura yose kuko nibwo yari igisohoka ntiyagira amahirwe yo kuyigura kubera iki ya credit score ye ntabwo yari nziza cyane urakoze cyane kuri icyo gitekerezo ariko nkaba mufite ikibazo kimwe wenda n'udukurikiye azaduheho n'ibitekerezo kugira ngo abantu bose bumve ko wenda hari ibintu umunyafurika umunyarwanda ashobora gukora ni ikihe cyangwa n'ubuhe bucuruzi tutarinze twajya kure wumva wenda ushobora nko gukorwa hano mu mijyi itandukanye hano muri Amerika ubucuruzi ukavuga uti ubu ngubu umunyarwanda yitokeje akavuga ati barabukoze umukongomani abukoze yabona abakiriya donc uvuga uti utange nk'ingero kugira ngo dushishikarize abantu kwikorera urakoze cyane Desire urabona nk'ubu hari ubucuruzi buba budahenze kandi ubwo bucuruzi usanga buba bushobora kuba bufitiye inyungu umunyarwanda n'igihugu muri rusange aho amastore menshi nk'ubu urabona ujya kumva ngo Indian store Mexican store ugasanga bafite ibintu byabo by'umuco bacuruza amaresitora n'agasoko kandi tukagenda tuvuga ngo ni umuco dusanze wabo ngo Mexican restaurant Indian restaurant food cyangwa store so umuntu akavuga ati dufite ibintu byinshi iwacu by'umuco bya craft bakora dushobora kuba twateza imbere n'abanyarwanda bacu babikora tukabashakira amasoko yatwe tukabagurira bikaza hano hanyura abazungu benshi barabikunda ibintu by'amacraft ibintu by'uduseke biriya bintu byose bikorwa utuntu twose dukorikori n'utuntu tudahenze utuntu tw'ubukorikori bikaza abazungu barabikunda hano aba amafestival menshi muri Amerika ahantu henshi yo kugenda bapresenta bino bintu ni ukuvuga ngo urabona nk'ubu iyo nyine nko kujya kurya ubushize ko twagiye muri Ethiopian restaurant kandi imagine urabyibuka ndabyibuka tusanze iki biryo byabo bita ngo injara injara ni ibintu usanga bimeze nk'ifu y'ubugari bafite ukuntu by'umuco bakora restaurant yabo abazungu babuzuye nibo babirya na bene wabo ntabyo barya ahubwo usanga abazungu nibo babirya tujye urumva ese mu Rwanda twega nk'abanyarwanda ubu nta kiryo dushobora gukora twitwara mobilisation tugatumira ku buti Rwandan restaurant kandi ntabwo babihenze ntabwo babihenze urumva kwe kujya kurya umuceri ngo upirawo ukajya kujya muri Pakistan restaurant cyangwa mu Bashinwa cyangwa Abashinwa bo bari hose cyangwa mu Bashinwa akenshi kuko aba ari bife zikora hafi 24 hours usanga ariho buri wese yirukira usanga donc ushiriwe cyangwa uvuga ati ndashonje kandi ngeze muri quartier runaka yirukira mu Bashinwa kandi dufite ibiryo by'iwacu dushobora kuba twa n'abanyarwanda benshi hano bakeneye kujya mu maresitora amafaranga bajya gutanga mu zindi resitora bakazi wacu mu maresitora y'abanyarwanda bacu ok ni Bahari rero dukomeza ku
kwegereza rwose aduha inama ahereza buri wese inama udukurikiye haba abari mu Rwanda haba abari hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tubibutse hano muri kuri Precision TV murashobora kudukurikirana kuri Facebook page yacu ya Precision TV na hehe handi kuri YouTube kuri YouTube ari ibiganiro byinshi cyane batwegereye abanyarwanda tubatwegereye impande zose tubagezaho ubutumwa gahunda za televiziyo ni Precision TV mukaba mwajya mwisura kugira ngo ibiganiro bibagereho kandi vuba kandi no kugira ngo mube informed ukore subscribe da kuri YouTube ukore subscribe w'umu member ku buryo waje ugezweho ibiganiro byose biri update byatambutse byose batubibona wategereza cyangwa nguvunga umenye inkuru wenda ibitinze urakoze cyane rero nakagaruka muri Precision Lifetime ni mu kiganiro cyacu mukunda cyane atubibutse ko twari kumwe na The House njye wari uyoboye ikiganiro nitwa Dezo Steak urakoze cyane urakoze cyane.